Mwiriwe nshuti zanjye, ni Uwineza Clemence n'ubundi nk'ibisanzwe duhurira kuri channel yanjye twiga guteka. Uyu munsi nkaba nabazaniye icyo bita tofu. Turaza gukora tofu nk'ibisanzwe, murabizi ko tubanza gutegura ibintu byose bifite isuku. Aha turakoresha inyanya ebyiri, turakoresha igitunguru, turakoresha puwavuro, turakoresha tomato paste, turakoresha n'iyi fu ya soya. Ahangaha nabazaniye soya twarangije gutegura, ariko nimuzabishaka muri commentaire muzanambaza uko bategura iyi soya. Mwayibonye irateguye, irakomeye. Ahangaha turakoresha 1/2 cy'ikiro. Nk'ibisanzwe tuba twakarabye. Ahangaha tugiye gukatamo utumoroso dutoya. Mwabibonye, niturangiza twongere dukataguremo utundi. Muri kubona ko ibikomeye cyane. Tofu ni ibikozwe muri soya, ni nziza cyane ku bantu batarya inyama, yewe n'abazirya pe, n'abazirya ni nziza. Turakatamo utumeze utya, ni ukudukata nka bunyama nyine, ukadukata ku buryo tuba atari tunini. Dukate gutya, mwabibonye. Soya ni igira n'intungamubiri ku bantu bose. Turadukatamo dutoya. Ahangaha rero tugiye kubanza tuzitogose. Tugiye kuzifata izi twakase, dushyira amazi kuri gaze, turashyiramo nk'igice cya litiro kubera muri kubona tugiye gukoresha nkeya. Ubundi tubanze tuzitogose, nizimara gutogota turakomeza tubabwire ubindi turakora. Murakoze, mukomeze mukurikire ikiganiro. Mwabibonye twashyize amazi kuri gaze, tugiye gufata za tofu zose tuzishyire mu mazi twateguye neza zose. Niturangiza tugiye gupfundikira, tuze gutegereza ko zibira. Nizimara kubira ubundi turakomeza ikiganiro. Reka turebe tofu. Ubundi nta nubwo zitinda, hagati y'iminota 10 na 15. Murabibona ko zahiye, zahiye kandi ziba zinakomeye. Tugiye kuzikura mu mazi, niturangiza ubundi tuzikawushe. Turazarura. Kuzarura zimaze gushya neza. Ubundi rero tugiye gukuraho aya mazi, ubundi tushyireho buto tukawusha. Murabibona ko ukuntu zimeze namwe, ziri kuvamo umwuka kabisa wo ko zihiye. Ipanu nayo murabona ko igiye kumuka. Dushyiremo amavuta ubundi dukomeze igikorwa. Murabibona amavuta twayasizemo, tugiye gutegereza ko ashya, ubundi dushyiremo izi tofu tuze kuzireka zishye. Niturangiza dukore ikirungo cyo kuzishyiramo. Ariko hagati aho ngaho ntabwo byatuza kuba turakata ibirungo za nyanya n'igitunguru na puwavuro, mujye dutegereze ko amavuta ashya. Murabona ko amavuta yahiye, tugiye gushyiramo za tofu. Tubisanzura kugira ngo bise neza. Ubona ko haba hakirimo umwanya, turashyiramo gutya, izindi turaza kuzitegereza nyuma. Ngiye gukata puwavuro, iyo ni ibisanzwe abantu benshi muzi ukuntu bayikata, ni ugukuramo imbuto nk'ibisanzwe, ubundi tukayikata mu gihe dutegereje ko ziriya tofu zihindura isura mu mavuta. Turazikata zose. Turangiza gukata puwavuro, turahita dukata n'igitunguru. Igitunguru turagikata gutya. Nidusoza inyanya tugiye gukoresha akangaka, ni agasanzwe umuntu wese yakabona, iyo ushatse uraburendinga cyangwa ntuburendinge, twe turakoresha aka ka natirere. Turaburendinze ariko dukoresheje aka ka natirere, turi no gucungana na tofu, ariko twagabanyije umuriro kugira ngo zishye neza. Turaburendinga, turarapa izi nyanya muri ubu buryo. Murabibona ko twasoje, ubu ngubu tugiye kureba yuko na za tofu zahiye. Murabibona tofu ukuntu zimeze, muri kubona ko twari twagabanyije umuriro. Aha ngaha tugiye kuzibirindura kugira ngo hose naho zitarafata irange rifate, ubundi tuze kubona uko tuzarura. Turebe uko tofu zimeze. Murabibona ko zahinduye ibara kandi zakomeye. Ntabwo umuntu areka ngo zikomere zibe nk'urukwi, ahubwo zirakomera ariko ntizibe nk'urukwi kugira ngo zize kuryoha. Aha ngaha rero tugiye kuzarura, ubundi dukore ikirungo. Abantu nababwira iki rero, izi ni izindi nyama, ni ubwoko bw'inyama kandi budateza ikibazo cy'uburwayi. Namwe murazibona, abakunzi bazo naje, iki kiganiro ntikibacike, n'abataziryaga nabashishikariza kuzirya. Ni inyama nziza zitwa tofu. Murazibona urabona ukuntu zabaye neza, zikomeye cyane. Ubu icyo tugiye gukora ni ugukora ikirungo cyazo. Murabibona amavuta yahiye, tugiye gushyiramo cya gitunguru na puwavuro. Tugaragure, tuze gutegereza yuko kimera nk'igihonze, ubundi dushyiremo inyanya. Murabona ko ibitunguru na puwavuro byahonze, tugiye gushyiramo za nyanya, ubundi tugaragure. Tuze gutegereza yuko turagabanya n'umuriro, dutegereze ko zishya. Ariko turetse dushyiramo n'agasesitomate kugira ngo bihire rimwe. Ariko kubera twatetse tofu nke ntabwo yose nyiteka. Dushyiramo n'akamagi, amagi nako karyoshya ibiryo nubwo ntakunda kuyikoresha cyane. Ubundi dushyiremo n'akunyu, ariko no mu mazi tujya kuziteka twari twashyizemo gake, n'aha dushyiramo gakeya. Tofu twaruye twabaye tuzipfundikiye kugira ngo zorohe, utazazarura ukazipfundura wajya kuzirya ukumva zakomeye cyane. Ubu zipfundikiye kugira ngo zorohe. Murabona ko ibirungo byahiye neza, tugiye gusukamo za tofu turangiza tugaragure. Kugaragura mpaka zose zigahindura agasura. Murabibona tugiye gushyiramo utuzi duke cyane, ubundi dupfundikire. Seed food turongeramo utuzi dukeya kugira ngo ikirungo kize gufata, ubundi tube dupfundikiye zikomeze zinoroshye. Murabibona twageze ku meza, tofu zahiye zoroshye. Muri kubona namwe ko umuntu ari kugira ikanya, katuryeho twumve uko bimeze. Ziraryoshye cyane, izi tofu ziraryoshye, ziroroshye. Abantu nkaba nabashishikariza kujya barya tofu cyane, abantu bagira n'ibibazo by'uburwayi. Inyama nziza, inyama abatampere barazikunda, abadive muri rusange barazikunda, ariko n'abakristu barazikunda pe, n'abandi bantu b'ingeri zitandukanye. Abo twabanye mu kiganiro ndabashimiye, mwakoze cyane. Mukurikire iki kiganiro, mwari kumwe n'Uwineza Clemence, kandi nkomeje kubashimira yuko mukomeje kunshyigikira kuri channel yanjye. Abasubscribe bariyongera, like zikaba nyinshi, share na comment. Mukomereze aho, ndabakunda, mugire ibihe byiza.